abantu bazacunda abazacunda pana bya bindi bazabazana bya formality ah ah zo kuvuga ngo bazanya amazi niyo babage aho ya amata ama televiziyo yose nayo zabahari aparege yambwa yambwa eh tuzabahari cyane aho nuko aya yose amate kamera yose iri muri Kenya nazanganiza n'abantu ba citizen titurumvikana neza ariko nikaho ashobora kuzaza n'umuntu wa BBC ashobora kuzohaba kugira ngo babone ibyo tubamwe ari nk'umuhanzi Galas nabandi ntavuze batari kuri flyer nuko mushobora kuba wenda se Galas naragerageje kumuhamagara ndanamwandikira namuhutumiye na invitation ndayifite hano itariki 16 z'ukwa 12 harimo ibitaramo bibiri tariki 16 umbe izuko 12 si tariki 16 oh kugira ngo mwe mutegure kino gitaramo mwari muzi uko ico kindi gihari mu byukuri njewe narabivuze narabivuze no kwisaka abanyamakuru muzamukunda kuma kugarura ibyashije neza twe Nairobi twese ye ibitaramo bizabera Nairobi zose ya uzaho bazabikorera ya nihe kidurai oh Yes. Ngaho tunabimenye. Yes. Hanyuma nawe Banyamurenge, Banyamurenge kazi. Shuti za Banyamurenge namwe mwumva kinyamurenge mwese aho muherereye ku isi. Tubahaye umwiriwe abandi mwaramutse bitewe naho muherereye. Ndetse tunabifuriza ibihe byiza. Rero njye uri hano imbere yanyu ni bya Mungu Etienne. Mbaze kumenyera muri benshi haraho nkunda kugaragara kubaza bambona namwe mutarambona mwambonye ni bya Mungu Etienne reka ubu turi kumwe hano nawe abanze abibwira nitwa muvandimwe Christian Rusaku ndo mu comedian kina kuri Rusaku comedy arakoze cyane Rusaku comedy rero nkuko ndarimbivuze nange ndu munyamakuru kuri Mend Mind TV reka n'ubundi duhe ikaze abanyamakuru mwese muri hano byo nashobora kuvuga televiziyo imwe ngasiga iyindi ndabona Papa Legend Isake Urubunga ndibaza ko n'izindi nyinshi zihari nshobora kugira izo mvuga ngasiga n'izindi n'abazadukurikirana bose muri iki kiganiro tubahaye ikaze mu biganiro tugiye kubagezaho umwanya muto cyane rero kuba mutubona hano ni igikorwa mwumvise muri benshi mwabonye flyers igitaramo kimboneka rimwe cyagiye kibaho gake navuga ko ari kimboneka rimwe kuri mwese ndibaza abari hano bagiye bakibona namwe muzadukurikirana si benshi cyane aho tugiye kuganira ku gitaramo cy'umuco cyateguwe n'umusaza Rusaku umukomediyani wabigize umwuga ndetse uri no mu ba mbere batangiye uyu mwuga cyangwa se impano buriya iyo Imana ijya kurema umuntu ijya muremana impano kandi mu mpano Imana yaremanye umuntu niho inabika bizamutunga by'ubuzima bwiwe ni ukuvuga rero Rusaku afite igitaramo kizaba iminsi 16 zo ku kwezi kwa 12 kikazabera Shujaa Mall nk'uko mwagiye mubibona ni igitaramo rwose kitigeze kibaho nimba cyaranabayeho kizaba ari gitaramo kidasanzwe mwakwibaza icyo gitaramo giteguye gute cyangwa se icyo gitaramo kizakorerwamo iki ni gitaramo ni kirambi cy'abasaza kwibaza ngo iske kirambi cy'abanyamurenge kigiye kuba mu gitaramo cya Rusaku ntabwo ariko bimeze ariko ni gitaramo cyo kugira ngo twigishe benshi cyangwa se twongere tugarure isura bamwe muri twebwe nk'urubyiruko abakiri batoya bamwe batigeze babona abandi batigeze banabyumva ndetse n'abasaza twongere tubibutse ibijyanye n'igitaramo cy'umurenge ni igitaramo cyane cyane intego nyamukuru ni izaba ari umuco tuzaganira ku bintu bijyanye n'umuco ariko kandi dushigikira umuvandimwe mu mpano ye Rusaku aho yateguye igitaramo cyo kuzashimisha abafana be abakunzi be ndetse sinawe wenyine nk'umusaza watangiye imbere ya benshi ariko inyuma ye afite bari umuntu nabe bari muri iyo mpano
ndetse n'izindi mpano nyinshi zigiye zitandukana aho yateguye ko ari we munsi tugomba kuba urumuri cyangwa se kumotiva abakiri batoya ndetse impano afite akayigaragariza abandi ariko sufuga ngo ni gitaramo cyo gusesa cyangwa se komedi bizaba bigenderewe gusa ahubwo yibanze cyane kubijyanye n'umuco wa Kinyamurenge aho hazaba harimo amatsinda atandukanye azaba ari kutwibutsa kuri byinshi byo mu muco wacu wa Kinyamurenge cyane cyane kubijyanye n'imbyino ya Kinyamurenge indirimbo gucunda ndetse n'ibindi hakazabamo numu motivation speaker sinzi nimba namwita ngo numu motivation speaker byenda mu Kinyamurenge urwo rurimi cyangwa se uwo muntu sinzi uburyo nshobora kumuvuga ariko numuntu uzaza kutuganiriza ndetse ukuze kandi winararibonye uzi cyane cyane kubijyanye n'umuco wa Kinyamurenge aho tuba tuvuga umuco hari benshi bazavuga umuco yavuga umuco mukumva byenda imyambarire imigendere cyangwa imuvugira ariko umuco ni ikintu kinini kandi cyagutse kirenze kubyina biriya ni bimwe mu bikora mu muco umuco uri mu rurimi kandi hari bo byinshi turi kugenda duta abana bacu kuba bafite umva benshi bagiye mu biswahili abandi bagiye mu byongereza ibyo byose ntituzabiganira ku munsi umwe ariko umwanya umutumirwa wacu azafata azaba ari kwibutsa abantu ibyiza by'umurenge ndetse nuko badata babayeho niko abakurambere bazaca umugani bakavuga ngo kuzatabaza azasaza atamenye ikindi kandi utabajije se ntazamenye icyo sekuru yasize avuze rero hazaba hari abakomediyani batandukanye bazahabwa platform rwose buri muntu wese akagaragaza impano ye hariho aba artiste mu nzego zitandukanye hariho abaririmba indirimbo dukunze kwita zisi secular music hazaba hariho ibisakuzanwa hazaba hariho guca imigani ndetse n'umusaza rusaku nitsinda rye barazaru nabandi ba ndiba navuga amazina nkagira bose ariko rwose umukomediyani wese uri hano muri Kenya ahawe ikaze ndetse yaranamenyeshejwe mwagiye mubona n'amaflyers ndetse kuba artiste batandukanye hariya tuzahatwika kabisa kandi azaba ari ibintu byiza twabiteguye ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 bikazabera Shujamolo ni mu karere ka Kakayore kubatuye mu turere 9 dutuyemo abanyamurenge ni Kayore ushobora kuviramo aho Shujamolo ni kuri stage aho wabuvuye hose byenda cyangwa se Masimba stage ni supermarket iraho mall nini cyane na hantu heza ni sale nziza ndetse ewa ari abakeneye gufata ibyo bashaka ushobora kubivuga cyo rwanda hari amazi na fanta ariko kandi uzayishurira niko bimeze rero sari iraha mu by'ukuri twaratekereje dusanga igitaramo dusanzwe dutegura ibiterane byinshi bitandukanye tukabikorera mu makanisa hakagira imbogamizi zimwe na zimwe kubera ko iyobokamana rigenda ritubangamira cyane ku bintu bijyanye n'umuco wa Kinyamurenge ariyo mpamvu twatekereje kubikorera ahantu heza hatuje hatazagera na kimwe cy'imbogamizi dushobora kuzahura nacu ushobora kwibaza ngo siki cyo gitaramo kigenewe urubyiruko gusa oya kigenewe abakuze kigenewe abatoya cyateguriwe abakunzi ba rusaku abakunzi b'umuziki abakunzi b'ibyiza byose bizakorerwa hariya nk'uko mwagiye mubibona abafana b'abahanzi bazaba bari hariya batandukanye twabateguriye kugira ngo tuzabashimishe turangiza uyu mwaka wa 2022 tuzaba turi ku musozo twinjira muri za Noheli na za Bonane rusako atekereza igitekerezo cyiza twashigikiye ari nayo mpamvu turi aha rero twahagurutse kugira ngo tumushigikire namwe muri imbere yacu banyamurenge banyamurenge kazi n'inshuti z'abanyamurenge mwebwe mwumva Kinyamurenge nta kindi twabateguriye ni ukuza tugakurikirana impano z'abana bacu ijambo ry'Imana Bibiliya buriya ndayikunda cyane riravuga ngo impano y'umuntu niyo yonyine izimwicazanya n'abakomeye ndetse nakangurira ababyeyi n'abateganya kuzaba ababyeyi mukundisha abana banyu impano zitandukanye nimba umwana wawe afite impano yaba iyo gusesa nk'iyo ya rusaku yaba iyo gukina kabumbu n'ibindi byose bishoboka nimubashigikire kubera ko bizabatunga akazi dukora gashobora gutuma tubaho tukaramuka ariko impano nibwo bukire ni nayo mpamvu nyamukuru ibituma ko Imana yaragushize kuri iyi si no kugira ngo uzabere abandi umumaro
rero banyamakuru muri aho imbere yacu reka byenda umusaza rusaku aze kunyunganira kuri ibyo tuvuze hanyuma tuze kubaha umwanya ariko kandi mboneyeho n'umwanya wo gutumira dutumira abantu bose ntabwo kino gitaramo cya rusaku kireba urubyiruko gusa tubwire urubyiruko muzabyitabire muri benshi abasaza n'abakecuru inkumi n'abagore habe n'abana banyu bakiri batoya batigeze bumva niyo imaje niyo shusho yo kubona iby'iwacu twagiye tureba imbyino zitandukanye no mu makadisa yacu turirimba indirimbo zibyinye mu mbyino z'ikinyarwanda z'ikirundi turakora amakwe ugasanga dutumiye n'abarundi hari amakwe ngende mbona habe n'abanyamurenge dutumira abarundi bakaza kuvuza ingoma hariya mu makwe yacu ariyo mpamvu muri bimwe twifuza nubira ngo twongere tubwire iby'ingenzi ntabwo twagarura byose ko mu muco haba byinshi bitari byiza biba bigomba guhinduka bigakura ariko kandi byiza nabyo tukaba twabiadopta tukabigenderaho tukabigisha abazabidukomokaho tugasiga umurage ku isi rero iriya tariki ntimugacire aha akoze cyane usarire urazifata beza ngufatire data noneho murakoze cyane nje ndavuga amagambo nkangahe wacu yayavuze ntako atagize yatumiye abantu ariko reka jewe ngerageze ku gutsindagira kuri aya majambo ku minsi 16 y'ukwezi kwa 12 hazaba hari ikikogwa cyiza cyane igikogwa cyo gususurutsa abafana bacu apara abafana barusa kugusa abafana bacu bakunda impano ziri mu basore b'abanyamurenge ho baba Lazaro bo baba twebwe barusaku bo baba kanyamukwengo ho baba Abdodom banikindela bamenda boy ba Abdala bose banyabushishi banyamirimbo ba ari onyira kinchasa abanyempano bose uwo munsi bazoba bahari bose bazaba bahari muzaze none mu bareba amaso kuyandi gutyo apana kubarebera mu kuri kamera cyangwa kubarebera kuri televiziyo cyangwa kuri telefone aho udashobora kugirirwa amahirwe yo kuvuga ngo muramutse nigeze gufana cyane kanyombya agitangira gukina kazangira ngo uwo muramukiriza nakandireba kuri telefone kabura ukuntu no bigenza ariko none ico gihe bazoba bahari gutyo amaso kuyandi amaboko ku maboko umuramutse tuzobaheza umwanya wo kwifotoza tuzotanga umwanya wo kwifotoza kuri abo bantu bazoba baje ukunda mwifotozanye ariko ndagira ngo ntana udakunda bose bazoba baraho ngaho nta kibazo gusa kabwira abantu badafite amatsiko ko muzukuri uzagira amatsiko yo kuzahaba kugira ngo uzarebe ibizaba bihari n'abandi bakunda gupinga bakavuga ngo ibi ni iby'abasore ngo ibi ni iby'abaki na uzoze none uhurebe uvuge ngo rekanje kureba iby'abarimo nzobona ico pinga cyangwa nzabona ico shima uzogipinge wakibonye cyangwa ukigaye cyangwa ugishime wakibonye muzaza ikindi kandi shobora kuvuga yemi dufite ibintu bizokogererwa hari uriya munsi iteye ubwoba hazaba harimo zahaya haya izabirimo ganza mugabo bambe kimete n'umukene wa bose kiri munani cyayo muzamusabire cyarire kiragoye uwo munsi bizaba bihari hazaba hariho abakomediyani twebwe muhora mubona tuzoba duhari n'abandi hazaba hariho abaririmbyi basekilari muzamuvuga ngo n'indirimbo z'isi ariko dagira ngo zose ntituramenye izo tuzaririmbira mu ijuru muzoze uwo munsi muzumva abaririmbyi hari ababonetse ku mateleviziyo ku matelefone kuri za YouTube ariko hari n'abandi bataraboneka bakora baririmba neza namwe mukumva nyine umutima
Hari umwana ejo bundi waririmbye. Ndabavuga ibironda. Hari umwana ejo bundi waririmbye. Neza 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 neza. Namangira ni Lucky Dube. Mungeyo cyambona n'umwana w'umunyamurenga. Umusinzi. Uzi kuririmba bite uwo munsi azaba hari. Aho. Muzaze muzabona abantu bazaca imigani. Ibisako sako. Sako. Sako vuga Ruse. Ruse. Eh. Je nyuma nzo kubitwe n'inko. Rus. Yewe ndaguce bisakuza kwa. Uwo munsi bizoba bihari. Nga timwa undi muvise se. Haraba hanga bazo babizi bazaba. Ndavuga ngo banyankesha rakinda mwiranga. Eh, inda mu ruhara. Eh. Ndakizi sha. Ndakizi kumugaragara. Igitaramo cyaryo. Kweri kabisa. Hazaba hariho abantu bazavuga ibirondo. Ari umusaza uri mu kuvuga ikironda uka akakivuga ntiyitse akamera nk'imfizi zikwivuga icyama yivuga nk'incuro 16 kuri rimwe warumva kamasa k'icuro kivuga 16 twara kigiraga ngo ni rukungu kivuga inyanya 12 natwe twara tukigira ngo citwa ni rutendere cigitangaza cyakaza gikubita icyo kwazogira ngo no musaza wa kubita ese bakazaho itagute mu sazavuzita gute umwirongi data umwirongi urumva ukuntu twadutugenda twe hazaba hari abantu bazacunda abazacunda pana byabindi bazabazana bya formality zo kuvuga ngo bazanya amazi niyo babage oya amata tuzoba dufite utudete twiza twatundi duhagaze apana twatundi nimukubona tumeze nk'uducuma ya utudete twiza aho hazaba hari amagambo meza y'ikinyamurenge yihariye kitari kirundi kitari kinyarwanda ama ikinyamurenge apana amanyamurenge ikinyamurenge cha kindi kimwe cinkanye kubunye no kubwira ubudaharirana tubumva rero hariho abantu nakwigisha hariho amagambo yayanda amwe y'inkanya y'ikinyamurenge uza kamamba kosino kabirwa yuko akamamba tiko kabirwa ama iskare yiruka no ni akosino kabirwa ni steras niko kamamba ziwacu harimo amagambo menshi tuzavuga hari yuri ya munsi ikinyamurenge hari abasaza bazabivuga neza bakabinonosora aho tuzoba dufite abana bazabyina darama bazabyina gutya umukungu gutumuke akwere rero nivyo bizaba bihari gusa aya ma televiziyo yose nayo azaba hari papa rege yambowa tuzoba hari cyane nuko aya yose amate kamera yose iri muri Kenya naza nganiza n'abantu ba citizen titurumvikana neza ariko ni kaho ashobora kuzaza n'umuntu wa BBC ashobora kuzohaba kugira ngo babone ibyo tubamwe murakoze ndagira nk'ibyo sawa rero abadukurikirana mwese murakoze cyane urumva ko tubateguriye igitaramo cyiza rwose tutazaza no guhomba rero n'ubundi reka duhe abanyamakuru ibyo mabya ibibazo bike cyane bike yakubera ko ibintu n'ubujyo gutegura igitaramo neza igitaramo cyashije ndumva neza performance zatangiye no kuza mubonye performance ya mbere hano nizere ko hari collab ya performance yanyu mwembi kubera ko numvise muzacu bisakuzanwa reka tubaze ibibazo wenda byo kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa cyane ndi kumwe n'abanyamakuru bagenzi bansuraza kugenda duhana ahantu mwanya muvuzi bizakorerwamo ni byinshi nituri buze kubisubiramo ariko hari amafrayers nkuko mwabivuze yatangiye kuja hanze harabayabonye harataraye sinzi wenda niba yego niba wenda abo maze kuganira nabo ndatekereza imyiteguro igeze kure nibande muri
buri kategori kugira ngo wenda batarabonye flyer bakomeze babibone ko maze kuganda maze kwemezana mbo dutangire kuri ino flyer abo dufite hano ubu nyine dufite abazabyina zahaya haye harimo Gasto hakabamwo na Douglas hariho nabandi bakobwa tukiyadu du traininga tibara tinabashize hano kuri fara kuko muzukuri abo bakobwa nibo bari bakigoye kuboneka ariko barahari ko tura ariho repetition zabo mu bakomediani hariho Razar grupe ya Razar yose zabihari hariho Abdodom bose bazaba bahari hamwe na iyangabo ya Papa Legend yose zamize aha hariho Zizaju grupe ya Zizaju yose izaza hariho isekere nawe bose umuntu utarabashua ni kanyamukwengo kubera yuko yazambwira ngo afite urugenzo ni kanyamukwengo ni cyo gituma yambwiye ngo nimbaze nitonde muri riyingariza ashobora kuzampeza igisubizo nk'amasohora flyer ganonoho yabo bose mu baririmbyi dufite umusaza hano witwa ngo ni Nikinde hariho reka ntangira uko ntuzi meze hariho Manzi Abdal aza kubita mu mihana ikika uriya ndamwemera cyane mwamburi sapahari aha hariho umuhungu bita ngo ni Kingi kwa Iva as Kingi Kingi kiwa ni barikiwa kiwa ni nkuko sinzo na ndamuza ariko turazanye gukizina njyo jyangoye ndaruhuye ni Kiva ndaruhuye baye mvuze ibyo na bya Kiva birimo aho harimo Ganjo Gang hariho hariho Nikindela hariho na Menda Boy na makwakwa arahari ejo twara naramuhamagaye turavugana na makwakwa zaba hari hari nabandi bana bampamagaye ejo kera flyer yasohotse barambwira ko mu byukuri twabonye flyer yawe ariko titwibonyemo none uzagerageze uzaduhereze umwanya tuza performing abo bana barahari hariho nabana bazabyina drama Urakoze cyane ngiye kubaza ikindi kibazo kimwe mpe mugenzi wanje na abaza ikindi kibazo hari uburyo Etienne yabivugiye gutya nko ku ruhande aravuga ati zarye ni umuntu arya cyane ariko muzishura akavuga nyine gutyo ariko wenda reka tubwire abantu ubundi kuza hariya turabizi ko abantu babera ibirori abantu bazaza bigurire wenda ku bushobozi wenda bazaba bafite gumufuka hanyuma rero ibijanye no kugirira ngo barebe rusako nawo bantu bose bizabasabiki bazishurwa bazishurwa ariho ibintu bibiri hariya tuzaba turi hazaba hariho amazi yo kunywa ndaje ngiyambisobanure hari amazi yo kunywa hari amasoda hari ibyo kurya hari iki ushaka kurya azarya bikurikiranye n'umufuko wiwe ushaka kunywa azanywa bikurikiranye n'umufuko wiwe ushaka kwicara akareba aza anamahoro ariko kandi aho ibintu biri ni byiza ko twoza twitwajira akantu kubera yuko tuzaduseka muzaseka ndabizi muzaseka cyane mugire nk'umwuma muzamumwe okay ni muri restaurant bar nkuko yarabivuze abantu batahaza ibyenda ni muri restaurant bar irimo byinshi amazi birige wa mafanta umuntu uzakenera kurya rwose twarabyoroheje kugira ngo umuntu wese cyashaka gufata azagifate yishyura ubwo ibyo ngibyo nisaba ariko kubijanye no kwinjira ni for free kabisa ariko kandi witwajije n'intuza ni sadaka uwo munsi kuko uzaba wishimye ukavuga ngo reka ndemere rusaku mu byukuri uzoba umugabo umwe ngo yabonye igikeri agikubita igipasu agikubise igipasu aravuga ngo ngo biraryana ariko birihutisha urumva noneho ugize kakantu wo duterere wo twihutishije cyane muri iyi mirimo dufite
Okay, murakoze cyane nange reka mbaze gusa byinshi mugenzi wanjye asa nk'ubinyuzemo ariko harakantu ushaka gusubiraho gatoya ku kijyanye na flyer no kuvuga ati hari abantu bariho hari nabandi benshi batariho kandi tuzi bakunzwe cyangwa se bafite impano zabo ese nkibaza umwe muri bonokanya mukwengo kuba uvuze yuko mwavuganye nuko bimeze ariko se hari nk'abandi wenda nkanagiye muri benshi hari nk'umuhanzi Galas nabandi ntavuze batari kuri flyer nuko mushobora kuba wenda se mutarabyumviseho kimwe cyangwa se nuko utarabavugisha cyangwa wenda dutegereze ko flyer jo nejo bundi izahindura bo flyer izahinduka mu byukuri Galas yose nashoboye kumufatisha kubesha n'icaha nanga ibintu zo gutwika mugane w'abantu biki gihe kunda kuvuga kuri Galas naragerageje kumuhamagara ndanamwandikira namuhutumiye na invitation ndayifite hano sinabonye nuko ari nayisoma ariko mu byukuri iyaje kuyibona yari kunsubiza shobora kuba afite nimero yiwe ya kera uwo ndusha ni nimero ya Galas yomperezi yakoresha ubunyine bazabandikirana kugira ngo mbimuhereze kuko naramwandikira inshuro zirenga zitatu zine sinamufatisha kanyamukongo iyo niwe wambwiye banzureke kunshiraho tacho bimaze no kuvuga ngo ushireho ejo nimara nzaburi kubera impamvu z'urugenzi mfite yazambwira ko ashobora gusimbukira akagera hariya mu Burundi cyangwa akagera handi ngo afite urugenzi ni cyo cyabiteye ariko arambwira ngo muri iki cyumweru kiza mbere yuko tugira hari igihe byoba ngombwa akansubiza mbere y'igihe akamukubita kuri fry hanyuma wenda ikindi kibazo mbaza kandi ari nacyo nsorezaho mu by'ukuri itariki 16 z'ukwa 12 harimo ibitaramo bibiri tariki 16 umbe z'ukwa 12 si tariki 16 itariki 16 z'ukwa 12 harimo ibitaramo bibiri kandi byose bitegurwa n'abanyamurenge sinzi wenda niba bizakorwa amasaha amwe cyangwa se atandukanye ariko se wenda nakwibaza kugira ngo mwe mutegure kino gitaramo mwari muzi yuko icyo kindi gihari cyangwa se wenda mwari mubizi ariko bitewe n'uko wenda abanyamurenga ari benshi mwifuza yuko mubicamo kabiri nyine bamwe bakagira hamwe baje abandi nabo bakagira aho baje bimeze bite cyangwa se ntabwo babibateye yuko wenda icyo gitaramo kizatuma mutabona abantu benshi bitabiri cyanyu bo mu byukuri njewe narabivuze narabivuze no kwisaka abanyamakuru muzamukunda kuma kugarura ibyashize sinza amenye impamvu mukunda ibyo bintu njewe narabivuze nayo wawe narabivuze kuri kwa papa legend si nibyo ibinyamakuru byose mwumvireho sinzo sa kubisubiramo aba kiriya gitaramo sinakigutse kurumva nagerageje kugera kuja kugaruza deposit kugira ngo uriya munsi musubize mushire imbere kibyakunda kuko indi minsi yose yari yaba yari ya barayifashe barayifashe kandi kiriya sinzi ko ari gitaramo jewe nzi ko ari amatoro kandi amatoro urumva sinukugeza n'ubunye sindanamenya naho bizabera kugeza n'ubu nyine ituzi ko amatora menshi bazaba yakorana online tibaratubwira ngo bizabera aha titaramenya ngo bizaba online cyangwa ngo bizagenda gute ariko icyo tuzi icyo mu by'ukuri nimba ari online bazatwohereza link dutore uwo twumva yuko ari we muyobozi wacu nituma tuzagende tumubwire za gahunda dufite atuyobore nk'umuntu uze dukomeze za gahunda ariko ntabwo nibutse vraiment yes wenda uvuze gutyo umuntu ashobora kwibaza mu byukuri muri abanyamurenge mwese mutuye Nairobi hanyuma kibaza nk'uko uravuze ntabwo mbizi neza tutuye Nairobi twese ye ibitaramo bizabera Nairobi zose ya uzaho bazabikorera ya ni Kidurai oh ngaho tunabimenye hanyuma nawe nicyo nashakaga kubaza ese ntabwo byakwitwa nk'aho wenda mutagira na communication nk'urubyiruko wenda kuko nekereza ta communication ma reka nkubwiye ta communication dufite
turi tumeze nk'inkaziragira zikicura nta muyobozi dufite rero mu gihe tutaciye ku mategeko ya y'ubuyobozi ntacu twobihitacu twohanu taki ngo mbere ngo cyaka itaraba ngo itegeko ritarahaba tacha urumva noneho nta wo duhana ngo atubwire ngo mwagize gucya kubereye ko mwarenze kuri iri tegeko urumva iyo aja kuvuga ngo hari umuntu watubwiye kuri ibi bintu bimeze gucya na gucya president wacu akatubwira ati tugomba kugendera kuri uyu murongo n'uzo kuri icyo gihe mba niteguye guhanwa kuko mba narenze amategeko kandi ntinya amategeko nanga no kurenga ku mategeko nanga no kuhemukira undi muntu sinzi niba wenda abagenzi bacu hari umuntu wenda dushobora kuba tugiye kuniganira ijambo ko turi hafi kugana ku musozo okay murakoze reka dusoze rero ariko mbere y'uko dusoza wenda tubashimira reka buri wese amasegonda mako ubutumwa bwanyuma mu by'ukuri bikurikiranye niki gitaramo ukuntu kiremereye cyagize umutwe uremereye cyagize umutwe munini isegonda imwe yo kuvuga hano n'icyo bizoshoboka reka mvuge nk'umunota umwe kakanuze kugashyiramo ntacu noneho mu by'ukuri kururi ako ni kamwe uriya munsi nta kintu kizoba buri muntu wese n'umuntu uzoba afite n'imyaka ijana akabishobora kuhagera azaze n'ukuri reka nshimire abantu nimara duhite turangiza nshimiye mu gishinwa ande cisayawayi nahiti kiyawu aya timwobyumva reka nshimire abanyamakuru nshimiye abanyamakuru bose mana ukuri uriya munsi nzabaheza agashambagara k'imishugi ibambe nzashitaguzwa reka ndoye nzateshaguzwa nzabahereza akantu nzabaheza akadu abanyamakuru mu by'ukuri ntako mutaza muragerageza gukora uko mushoboye mwese ntavuze ngo BMC ntavuze ngo papa legend ntavuze ngo mu mihana ntavuze ngo ibiki aya abanyamakuru bose ndabashimiye abafana bacu mu by'ukuri ndabashimiye nshimiye abantu bazabahamagara umuntu bakamubwira ukuntu kwiza bakamukora nk'umuntu ke umugabo umwe nazavuga ngo banciriye mu ntoki wa ukuvuga ngo babagize ukuntu bamugirira bamuremeye mpesa iba yasu nkunda ijwi rya mpesa ari ryiza nshimiye kera batangiye kutugirira gutyo nta mwanya wo kubavuga mu mazina tuzabavuga kuri uriya munsi nshimiye komite yacu ihategura cyane cyane coordinateur ari uyu twicaranye ndagushimiye wa uri umuntu w'umugabo cyane uzi ukora ibintu neza nzabashimira cyane kuri uriya munsi nzabashimira nzaba nambaye ibintu nzaba mfite ikoti rye murabona rino iri ngiri ni ryo kuza ku itangazamakuru ariko uriya munsi nzaba nambaye ikoti rifite ibara ry'amazi ndabarahiriye muzareba nuko niwo munsi wanje wo kuberwa cyane reka turangiriza aho ngaho kugira ngo mukuru wacu nawe agire icyo avuga murakoze cyane mbere y'uko byenda nza gutanga mesaje ikurikira izo nari natanze ntabwo ari byinshi ndashimira itangazamakuru mu by'ukuri buriya wabyanga wabikunda byanze bikunze niho tugeze kandi kuba mubyitabiramo nabirimo neza ni za mpano n'ubundi nagiye mvuga ko murabikora neza murabo gushimirwa ikindi hari ikibazo uyu mugabo yari yabajije byenda naba nk'uko mubazaho gato kuri iriya tariki ya 16 hari ibitaramo bibiri rwose byose ni iby'abanyamurenge twese turi abanyamurenge kandi dufite amakwe ku wa gatandatu azaba twese mu karere kamwe amakanisa yose tugasezerana kandi abantu bagashingirwa ubukwe bugataha ibyo nababwira ni iki ni uko dukomeza ubumwe amahoro tugakora ibikorwa byiza kandi mu muco hanyuma kuryana n'ibindi byose nk'ibi byose tugenda tubona nimba tuje kuri media so tuvuga ijambo ririmo imitima abazadukurikirana hanyuma ndashimira cyane rusaku rwose yaransanze
namufasha tugafatikanya gutegura kino gikorwa ko barangiriye kizere urakoze cyane urumuntu umugabo namwe muzadukurikirana nutegure giterane turi hano ku bwanyu kugira ngo dutegure ibintu byiza kugira ngo bibege neza kandi giye cyose muduhamagaye turi tayari ariko sinoreka no kubabwira ikindi gitaramo nacyo dufite ku minsi 27 uko kwa 12 dufite ibitaramo byinshi hari gitaramo cy'abana nkunda cyane cya New Horizon cyahari ya Gasarani ndakibatuye ndetse itangazamakuru riraha mwana bashaka nabo bakababwira byinshi bababiki rero Nairobi cyo tubifurizana amahoro y'Imana ikindi dutumira buri wese nkuko twagiye tubivuga ntimugacikwe muzaze mwiyibutse byinshi bamwe batabunye ndabona nk'abanyamakuru bari aha ngaha twaza tuvuga ibisakuzo ukaburaho ureba ariko rwa rwose muratumiwe hari ibintu byiza kandi bizaba bidasanzwe twababwira rero amahoro y'Imana abane nawe.